Oh, nanjye urumva narabaganirije ndababwira nti nyamara mbere yuko Imana iduha amadini baraduhaye igihugu, ntabwo amadini yari akwiye gutuma twitandukanya n'abantu kubera impamvu runaka. Reka nongere mbahe ikaze kandi mbashimire mwebwe mwese tubana umunsi ku wundi mu biganiro byacu. By'umwihariko abamaze gukora subscribe mwagize neza cyane, kandi nawe niba ari ubwa mbere wabufunguye iyi video ukande muri iryo jambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe, maze tujye tubana umunsi ku wundi nawe winjire mu muryango wacu w'inshoza y'umuco. Mbahe ikaze rero mwese muri kiganiro cy'uyu munsi. Ikiganiro cy'uyu munsi ye kureba niba tujye kuganira turebe mbese hari umunyarwanda n'umwe waba yemerewe kutifatanya n'abandi banyarwanda mu bikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu tugeze ku nshura 30 twibuka, hari umunyarwanda n'umwe waba yemerewe kutifatanya n'abandi banyarwanda mu bikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi? Impamvu nahisemo ko tuganira kuri iki kibazo cyangwa se iyi nsanganyamatsiko nuko bigaragara ko hari bamwe mu myemerere cyangwa se mu madini arimo kugenda asa nkaho ajya mu ruhande rwo gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo ndi bice ku ruhande, uyu munsi turaganira ku idini cyangwa se sinzi niba baryita itorero, wenda udukurikira cyangwa umuntu tubana mu banyamuryango b'inshoza y'umuco amaze gukora subscribe akaba ari umuhamya wa Yehova, akaba ari umuyehova, yihangane niwe tugiye kuganiraho. Kubera ko nabonye hari ukuntu mu myemerere yabo harimo ikintu cyo gupfobya, aho bumva ko hari igihe bo bemerewe kutabana n'abandi mu bikorwa byo kwibuka. Muri ikiganiro ndagira ngo namwe mumbwire, birababaje kubona mu myaka 30 ishize hari umunyarwanda waba cyumva yuko hari ahantu atajya ngo kubera impamvu runaka, ngo kubera yuko hitwa gutya akitandukanya n'abandi, kugera ku rwego abantu bamwe baba bari mu gikorwa cyo kwibuka abandi bakajya mu byabo mu mikino yabo ngo ibyabere hara ntitwabijyamo ngo kubera aho byabereye. Ukibaza ese uwo muntu ni umunyarwanda? Aya madini agiye kutwicira abana, aya madini agiye kutwicira abanyarwanda. Birababaje abantu rwose, abayobozi babishinzwe ndagerageza kuza no kuvugana na ministri Bizimana, ningira amahirwe kanyita bakuri telefone rwose ndamuhamagara, ngize amahirwe akanyitaba byamfasha cyane kuko ndashaka ko ansobanurira neza niba koko hari abantu runaka bashobora kuba bemerewe kutifatanya n'abandi mu bikorwa byo kwibuka. Kubera yuko bambwiye yuko abonegereye bambwiye yuko ngo hari itegeko ryatowe ngo ribemerera ngo kuba batakinjira nko tuvuge wenda nk'ibikorwa byo kwibuka byabereye ahantu hitwa urusengero cyangwa inama yari yose yabereye hitwa mu rusengero ngo batemerewe kubijyamo ngo hari itegeko ribarengera ngo ribemera gukora ibyo bintu. Akaba ariyo mpamvu nifuza ko turi buhamagare umuntu wo muri mino bumwe, turahera kuri minister natwitaba turamuvugisha, kandi nibidakunda nanone turavugisha undi mukozi wo muri mino bumwe, hanyuma tumenye niba hari abantu batemerewe. Kaduhamagare inimero ni ya minister natwitaba turamusobanuza adufashe tumenye ibyari byo, hanyuma kandi nibidakunda turareba undi mukozi wo muri mino bumwe turi buhamagare kugira ngo badusobanurire. Nkuko mubyumva nyakubaha ntabwo abashije kwitaba telefone, ariko reka duhamagare undi mukozi wo muri mino bumwe, hanyuma
tumuhamagare nje guhamagara uwitwa Donatien umunyamabanga nawe yakora mu biro by'ubunyamabanga muri Minubumwe twumve icyo batusobanurira kuri iki kintu aha arahuze ariko ndaje ngerageze nawe nda muhamagara nshobora no guhamagara undi kanongere ngerageze Minubumwe Donatien umunyamabanga ari kuyivugiraho mukanya ndabizi ko byanze bikunze reka nongere mpamagare witwa Karamira nawe yakora mu munyamabanga muri Minubumwe ndashaka ko ibi bintu biba bisobanuka mu byukuri muri kiganiro ndashaka ko biri busobanuke muri kiganiro kugira ngo abantu ibintu byumvikane neza kubera yuko ni ikibazo gikomeye reka ndebe ko bamwe bari no ku murongo wa internet nicyo nkeneye nuko mu byukuri adusobanurirwa tukamenya uburyo ngira ngo nk'aya mashusho muri mugenda mubona nayo ku rwibutso rwa Nyamata amenshi agaragaza uburyo jenoside yateguye ikanashyirwa mu bikorwa n'ahasengerwaga hagatsemberwa byaba bibabaje rero kubona hari abantu ni ukuvuga ngo ubwo tugiye no ku rwibutso rwa Nyamata bene uwo muntu utekereza ko ahitwa urusengero atahinjira ubwo nawe ntiyahajya kuko ni umuntu yitandukanya n'abandi akavuga ngo we afite ikibimwemerera niyo mpamvu nifuzaga ko abayobozi twabavugisha bakatubwira uburyo hari abanyarwanda bemerewe kuba batabana natwe mu bikorwa byo kwibuka ariko ndatekereza yuko nabi byo bavuze wenda ko hari amategeko abibemerera cyangwa kuba hari ibyo bafite nk'uburenganzira ndatekereza ko inyigisho ziracyakenewe kwigisha biracyakenewe ku kigero cyo hejuru cyane kandi ndizera yuko ndumva umwe Donatien iciyemo nawe reka twumve reka twumve ka twitaba hanyuma tuvugane nawe ku murongo wa telefone Okay ngira ngo nawe ntabwo abashije kwitaba ariko uko byagenda kose abantu bo muri Minubumwe ndongera mpamagare undi kanongere mpamagare undi reka mpamagare undi nitabaze umuntu ushinzwe reka ngira undi mpamagara wo muri Minubumwe ko ndifuza yuko ibi bintu mu byukuri bigira bisobanuka kandi bikamenyekana kubera yuko mu byukuri ni ikibazo gikomeye kuba hari abanyarwanda bamwe cyane cyane abayohova bavuga yuko hari ibi uburyo bashobora kutabana natwe mu bikorwa byo kwibuka reka mvuge kuri iki kintu bitwaza ko ngo hari ibyanditswe ariko ndumva mbere yuko wenda aba bantu bataranyitaba ngo tubashe kuvugana kuri telefone ndashaka kubanza kubasomera ahantu ijambo hanyuma noneho umuyohova dukurikiye wenda nawe azadufasha kuryumva turebe niba koko ibintu byose Bibiliya ivuga ese mu byukuri nta bantu bagiye barenga ku mategeko kandi bagiye gukora ibintu byiza kugira ngo ahubwo n'Imana ibibahanire ugasanga barabihembewe kandi mu byukuri hari nk'ubu ngubu iyo usomye mu gitabo cy'umuhanuzi Yosuwa mu bice bibiri ukagera ku murongo uhere ku murongo wa mbere muri icyo gitabo cya Yosuwa hagaragaramo umugore witwa Rahabu ngo wari indaya wahishe abantu bari baje gutata igihugu
ariko abo bantu ngo bari abantu b'Imana. Abo bantu bahageze umwami yohereza kwa Rahabu intumwa ngo sohora abo bagabo babafate yaramenye uko bahageze. Uyu mugore yarababeshya arababwira ngo njewe abagabo bahinjiye ariko bagiye kandi yabahisha muri parafu. Arangije nyuma arabarekura arabakiza nyine baragenda. Yarabeshye ariko nubwo yabeshye mu byukuri ntabwo Imana yabimuhaniye, kuko ikintu yakoze nicyo cyanyacyo. Hari ahantu bigera tugakoresha umutima nama. Kubera iki? Hari abanyarwanda badatekereza ko hari abiba ngombwa tugakoresha umutima nama. Kubera iki? Hari abanyarwanda badatekereza ko hari ahakene umutima nama kurusha ibindi bintu byose. Niyo mpamvu rero ngira ngo nongere ngerageze undi muntu umwe ushinzwe ibijyanye ngira ngo n'itangazamakuru muri minu bumwe, kubera ko ndatekereza nubwo wenda atari umunyamategeko ariko araba afite ayo makuru. Reka rero cyangwa mbaze undi mukozi wo muri minu bumwe umwe wenyine usigaye, ubwo nawe natanyitaba tuzashaka uko tujyayo, iki kiganiro kirakenewe. Hanyuma nimero iciyemo nawe natwemerera turamuvugisha. Aha, halo, uyu mwaramutse. Ni Sam Muvunyi. Bo Kari nguhamagaye ne ubanza ariko nkurogoye. Bo ni na makuru nshaka kwibara. Okay, sawa sante. Bo murumva yuko yarakiruhuka ni umukozi muri minu bumwe, hanyuma tuvugishije aracyaruhutse arananiwe turaza kumuvugisha. Ariko reka ngerageze nanone uwo mu bunyamabanga muri ministeri, hanyuma nibidukundira tumuvugishe, ubwo nibidakunda tuzakora ikindi kiganiro. Ariko namwe ubwanyu abadukurikiye mushobora kutubwira uko mubyumva, niba hari impamvu n'imwe yatuma hari abantu bamwe batitabira ibikorwa byo kwibuka. Abantu bo muri menu bumwe benshi barahuze, ariko ntacyo, tuzabiganiraho ubutaha. Mu buregeya umuyobozi yatakwitabye kabiri haba hari impamvu kandi yumvikana. Reka tuganire. Nk'uko nabibabwiye ayo mashusho mugenda mubonamo ni amashusho yo ku rwibutso rwa Nyamata, ari naho twari twasuye ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu, aho tukiri mu minsi 100 iyo kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994. Rero ndibaza ko dukwiye kubanza tugatekereza uburyo ibyinshi byagiye biba byateguwe n'ubuyobozi, ariko ugasanga rimwe na rimwe hari n'abaturage n'uyu munsi bagifite imyumvire ishobora guhembera urwango, guhembera amacakubiri. Kuko niba umuntu yitandukanyije n'abandi kubera idini runaka, iryo dini ubwaryo yagakwiye gukurikiranwa rikamenya ngo aba bantu, aba banyayidini, aba bantu batitabira ibikorwa by'abandi Banyarwanda, ese bazi yuko Imana yatanze igihugu mbere yuko itanga idini? Idini ryasanze ufite igihugu. Idini ntirikwiye gutuma wica iby'igihugu cyateguye ngo ni ukubera uri umunyedini runaka. Ibyo bintu bisobanuke neza. Ntabwo idini rikwiye gutuma wica gahunda z'igihugu, kandi igihugu ari cyo cyabanje. Igihugu ni cyo cyabanje. Ntabwo rero dukwiye kugira ngo abantu bavuge ngo njyewe ngo idini ryanjye ngo twibukiye mu rusengero ngo byabera ahitwa mu rusengero ngo sinshobora kubyitabira. Ngo ubwo rero ngo ntabwo ngiye nari kujyayo ngo sinakinjira ngo mu rusengero ngo nibyagenda gute ngo sinakinjira mu rusengero. Tukavuga tuti se ko atari amateraniro turimo, kubizi ko ari igikorwa cyo kwibuka nibwo tutazi ngo aya
nguko icyabi cyari cyo cyose ngo aho byabere ngo nge sinahinjira abari yosese abanyarwanda bagiye yo ngo ya ngo nge sinajyayo ukumva ibyo bintu ubwo buyobe buri mu madini amwe namwe tubarizwamo bugiye kutwica mu byukuri abayobozi bakwiye gukanguka bakamenya ibintu biba muri aya madini abayobozi bakwiye gukanguka bakamenya ubunyarwanda mu madini buhagaze gute ndo umunyarwanda mu madini ihagaze ite ibi bintu abayobozi bakwiye kubihagurukira aho bakwiye kumenya ntabwo abantu bakwiye kuba abanyedini kurushwa ari abanyarwanda kuko Imana yatanze u Rwanda mbere yuko ibaha amadini Imana yabahaye igihugu mbere yuko ibaha amadini Imana yaduhaye igihugu mbere yuko iduha amadini dukwiye guha agaciro rero igihugu cyacu bitari ibyo ku munwa gusa ngo urasenga ngo ugira gute ariko abantu bakajya mu bikorwa byo kwibuka ngo ntujyayo ngo kubera yuko idini ryawe ngo ritabyemera ibyo bintu abayobozi bakwiye kubikurikirana ngira ngo nkuko nari nababwiye ko nibidukundira tuvugana n'umuntu wo muri minu rumwe hari uwarunyemereye ko yabonye akanya rekanze muhamagare hanyuma nibidukundira rwose twumve icyo atubwira kuri iki kibazo cya ba Yehova no mu nsengero reka tumuhamagare twumve Hello oui mwaramutse ni muvunyi Sam iri gusoma makuru ni meza turashima Imana bo shobora kutanyibuka na naririmbye cyagihe muri wa munsi muzamahanga wa mahoro ni nge njya mbohereza ibihangano by'umuco n'amahoro ego nari nabazindukiye na nuko nyihanganira na mahoro rwose na mahoro nakantu gato nashaka kubasobanuza mu byukuri na urujijo twagize ejo hari ahantu twari turimo kuyibuka mu murenge wa Kanombe hanyuma noneho byari byabereye mu rusengero ariko nyine ntabwo yari amateraniro ari gahunda yo kwibuka nuko kubera ko kwari guhuza abanyeshuri n'abakristo ba yari Remera tubona ahantu hanini ari mu rusengero hanyuma rero ubwo ikintu nashaka gusobanuza ni abantu babagira imyizerero ngo bitwa abahamya ba Yehova banze kwitabira ibikorwa byo kwibuka ngo kuko byabereye mu rusengero hanyuma batubwira ko ngo bajya bagira ngo niba ari amategeko abibemerera ndababwira se ko numva ntabyo nzi ibyo bintu ndavuga nti nzababaza numve niba hari abantu bashobora ko wenda bafite umwihariko wo kuvuga ngo babyitabira byabereye aha n'aha byaba ndavuga nti nzababaza numve koko niba hari ingingo zijya zemera ibyo bintu ko umunyarwanda dushobora kuba turimo kwibuka akavuga ngo ntiyajya muri ibyo bikorwa ngo kuko byabereye ahantu runaka nicyo navuga nshaka kubasobanuza wenda kugira ngo ahari wenda ababarakariye nkanjye wenda bamugani batazajya banabarakarira wasanga wenda bafite uburyo babyemerewe niyo mpamvu navuze kuko nk'abayobozi bari bavuze ko bashobora kuzabafatira wenda imyanzuro runaka ariko ndavuga nk'umuntu ninjye wari koordinateri w'icyo gikorwa ejo ndavuga nti sinakemera ko wenda bagira imyanzuro runaka babafatira ntaramenya niba hari wenda ibiba bibemerera kuba batakwitabira icyo gikorwa kwakora ibi ngibi ndarigena wese birumvikana uyu rusengero rwo bararuduhaye turarukoresha nubwo naho nari mbereye umwe ashobora kutemera urusengero rwe undi akarwemera cyane kandi uwo utarwemeye akajya akaba yajya mu rusengero rw'undi eee ibyo ni bigari
kigari cyane ariko ubyana na gahunda zo kwibuka ngira ngo abantu bita ku mabwiriza yatanzwe yego so yo mabwiriza hari ntaki ntakibuza icyo kintu cyangwa ntakemerera umuntu icyo kintu abantu bakijyana n'ingurabwenge yes niko ntekereza kuko nanjye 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 urumva narabaganirije ndababwira nti nyamara mbere yuko Imana iduha amadini baraduhaye igihugu ntabwo amadini yarakwiye gutuma twitandukanya n'abantu kubera impamvu runaka gusa impamvu wenda navuze ko ndi bubavugishe nuko nukuvuga ngo nyine haracyakenewe ubukangurambaga niko navuga burenze kuko ni ikibazo niyo mpamvu nari nabazindukiye kugira ngo ninza no kuganiriza abayobozi menye aho mpera njye nibwira ko ubundi ngira ngo kuri gahunda zo kwibuka abantu bagomba kureba icyo amabwiriza agenda iyo amabwiriza yo mu by'ukuri kuyarengaho abo banze kuza kuyarengaho ko bayarenzeho pe ariko no yana n'imyizerere biragoye kuko umuhanira ko atagiye gukorera ko ari imyizerere abugiyeho kugira ngo umugabo ahubwo nawe umujyanye kure yego bisaba nyirango ko abantu babijyana mu bwenge no gushishoza yes mu nyirabwenge ukareba niba ari ubuhinza nguni ndabikoraho iki niba ari ukupfobya yitwaje gusenga ndabikoraho iki ibyo byose bikwiye kubimenya yego naho nanjye numva nta tegeko nzi ntaryo nzi rwose yaba ari iribahakanira cyangwa uribemerera yego ubumenyi ntekereza buke ashobora kuba afite ni uko mbyumva ni uko mbizi yego ubwo rero umuntu wari uri muri icyo gikorwa wafatanya n'abagenzi bawe niba ari abayobozi b'inzego z'ibanze niba ari abayobozi bo mu nzego runaka mukakigaho mukareba icyo kugikorera hasuzumwa izo ngingo zose yego murakoze mu by'ukuri nicyo cyari cyatumye umunsi mera nk'ubazindukiye n'abundi ni amahoro murakoze kuraje kandi nabyo ni byiza ko mukomeze mubigenze neza yego murakoze mugire umunsi mwiza murakoze rero ngira ngo murabyumvishije abadukurikira uburyo umugabo wo mu bunyamabanga muri mini bumwe tuvuganye ibyo ari byo byose murabyumvishe ko ari uruhare rwa buri wese kwibuka twese biratureba ahubwo hakenewe nyine ubukangurambaga bwimbitse kuri aba bantu nyaboneka abantu tubana mu kiganiro nshoza y'umuco murabyumviye ko nta tegeko rihari na rimwe ryatuma utifatanya n'abandi ahubwo iki kintu cy'imyizerere tukigenze dute kugira ngo kireke gukomeza kutwicira ibigendanye n'umuco wacu ndetse no gufatanya n'abandi banyarwanda mu rugendo rwo kwibuka ndetse no kwiyubaka nkuko mubyumvishe uyu mugabo Karamira wo muri Mino Bumwe dusobanuriye ko mu by'ukuri dukwiye kubigenza kandi koko nibyo tunamushimire cyane ko batuvugishije rwose kandi ni byiza kubitekereza ni byiza ariko ndagira ngo aba bantu nawe udukurikiye uruhare n'urwawe aba bantu bafite imyemerere imeze gutya tubakorere iki tubaganyirize gute ntawe uhutaje undi ese tubikore gute mu by'ukuri rero ndagira ngo uyu munsi reka ngira ngo nari nabivuze nti nibidukundira turavugana kandi nk'uko mubyumvishe nyine turavuganye uko tuvuganye mwese abadukurikiranira ngo murabyumvishe ku murongo wa telefone no muri Mino Bumwe bafite mu nshingano ibikorwa byo kwibuka turacyafite urugendo turacyafite akazi inshuti zanjye bavandimwe nimureke dufatanye twubaka igihugu mureke dufatanye ibyo dukora byose igihugu kize imbere niyo mpamvu nari mvuze nti abayobozi mu nzego zose bakwiye gushyira imbaraga mu gusuzuma no kureba ubunyarwanda mu madini uko buhagaze ese aba bantu ntibarungumukiye mu madini bakibagirwa ko mbere y'uko Imana iduha amadini yabanje kuduha igihugu rero mu by'ukuri njyewe
dekambashimire mu byukuri umusanzu wanje nuwo no kubakangurira yuko dukwiye kubitekereza kandi tukabishyira no mu bikorwa tukareka kuba abantu bumva yuko ntacyo bivuze ni ibintu bigayitse kuba umuntu atekereza yuko kuba ibintu byabereye hatajyayo ngira ngo ikintu cyose kigutandukanya n'abandi bagakwiye kubanza ukareba niba abo bantu hari ibyaha bagiyemo abo bantu hari ikibi bagiye gukora se amabwiriza yatanzwe hari ikintu abangamiyeho mu rugendo rujya mu ijuru niba koko wemera ko uzarijyamo ibyo bintu dukwiye kujya tubitekerezaho byose tukamenya yuko igihugu kiza kwisonga kuruta ibindi bintu byose aya mateka yashenye igihugu yose urebye ugenda ubona ko yarashingiye kukuba akagatandukanyije umuntu nuriya reka nsoreze ku kintu kimwe navuga nacyo abayobozi bakwiye gusuzuma ariko bakagisuzuma n'ubwenge n'inyurabwenge nk'uko umuyobozi muri mino bumwe yaramaze kutubwira kureba uburyo basuzuma ikintu ari ukuntu usanga nk'ubu aho tugeze nta muntu wakwima umugeni ngo nuko uri umuhutu uri umutwa cyangwa uri umututsi abana barashyingiranwa pe ibi bintu ni intambwe yo kwishimira ariko birababaje kubona mu madini bigihari ngo sinaguha umugeni kubera yuko uri uwo muri iri dini ntitwashyingirana kubera yuko uri uwo muri iri dini ufite imyemerere ni iki kintu rero ngira ngo gikeneye gukorerwa inyigo yimbitse kuko niba hari ahantu hasigaye hihishe ingengabitekerezo n'ikindi cyatuma habaho ibintu byo guca ibice mu banyarwanda ni mu madini ibi bintu rero bayobozi banyarwanda tubikurikira amadini ni meza atanga umurongo w'imyemerere n'ikindi kinyabupfura ariko nanone hari ibyo yica bikeya kandi bikomeye dukwiye kwitaho rero mu by'ukuri tubirebe nk'uko nababwiye umuco imyemerere iba mu muco rero dukwiye nabyo kubyitaho tukamenya yuko uburere n'umuco ni ikintu cy'ingenzi mu mibereho yacu nk'abanyarwanda rero mwakoze gufata umwanya mukadukurikira kandi nizere ko muduha ibitekerezo cyangwa namwe mugatangira ubukangurambaga mu madini mubamo aho muba ku buryo twese tumwe nk'abanyarwanda ubunyarwanda ni isano isumbuye amaraso ubunyarwanda buruta kure amadini tubamo ubunyarwanda buruta kure imyizerere n'imyemerere yawe kuko ubunyarwanda buhawe n'Imana ariko idini niwe waryihitiyemo biragoye rero kumva ngo ikintu wihitiyemo kigiye kugutandukanya n'abandi kwitandukanya n'abandi mu byo mwahawe n'Imana ibyo rero si byo ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu mitima y'abatunzi rikagutuza mu mitima ya rubanda mwakoze cyane ikiganiro nshoza y'umuco nakagaruka.